Hano ruguru pe, ahubwo se kwe mpamwa ngo uruvuye hano ruguru ushobora kuba uvuye muri bya bintu by'abakobwa bawe. Aya ntabyo wanabyihorere birasa biriya, ahubwo hari agakobwa nakunze. Ngubu niho nari mvuye kureba gusa nyine nzamukutoya, ntabwo ushobora kuba utagakunda cyane. Ndamukunda nta kibazo, ariko nanjye nubwo njye hano ruguru hari agakobwa nkunda pe, kanciye amazi. Umva bimwe byadanje ubyumve pe, ndaranasinziriye uko nitsamuye nitsamurana n'izina ryako, buri kimwe cyose aba ari uri kwimana. Ahubwo se uwo mukobwa wawe abitebye wambwiye amakuru ye tukabasha kumumenya, tukanahora tukanamenya. Umukobwa nta kibazo pe, nta kibazo, ahubwo wowe uwo mukobwa ugiye kureba ibite bye kubitambwira bimeze bityo. Reka tube tukivuye mubonye ntabwo kiri cyane, ahubwo cyane gute se kandi urabizi neza yuko aho wiga nanjye naho niga amasomo, ariko amasomo twiga njye mbasha gukoresha amashini kandi nawe ndabizi urayikoresha. Urayifite se ahubwo? Oya, ahubwo nanjye ngiye kuyigutira ya mama, njye mu rugo ndayifite ahubwo. Niba ufite ukuntu wabigenza tukagerana no mu rugo wanahareba, ahubwo ntabwo tugituye na hahandi. Mwarimutse maze kumenya. Noneho rero dore ikintu ngiye gukora, mama nzamuke njye aho hantu aho hirya aho ngiye muri nimanuka ndagufite. Ikibazo se ko na iwanyu ntabwo ndaza gukora, nta kibazo uraza mu rugo uraza kumpamagara ngo kandi nyifite ndayifite nta kibazo. Ahubwo dore kandi kawe wa mukuru wawe bimeze gute? Mukuru wanjye mperuka ari mu bitaro, yavuyeyo se? Yavuyeyo se, nta kibazo gihari, ubu yarakize. Ahubwo ikibazo kirahari, ikibazo kiri kuri njye, njyewe utaraza kumusura ngo mbashe kumenya amakuru yameze gute, dore ko n'inshuti yanjye twaraniganye. Birasanzwe, uzaze nyine umusore ntako ese we uzaze umusure. Oya, kuza kumusura simbyanze, ariko se ababyeyi bawe nabo ko nabonye ari haso zadanje bavuga ngo nirirwa mu kigare cy'abakobwa, ntabwo bazangurukana. Nawe uzigira ukuntu ubigenza, nzaza niyoberanyije n'abayakana keza mu nta kibazo gihe. Wa mukobwa bamwita ngo icyo ahubwo wari uri kumwe. Reka mbe nkoretse ntabwo nakubeshya, reka mutese mama. Ndaza gushaka amakuru neza, ndaza kubimenya, ndaza gushaka amakuru neza ariko. Ntabwo nagusize ku rugo ngo ntugire aho ujya, ukibwiriza ukagenda. Nasi ibyo nagusigiye basi wabikoze, utansubiza se? Ntabwo uzi kuvuga, ntabwo uzi kuvuga. Nsubiza ibyo ndi kukubaza. Nagusize ku rugo tuvuganye ibyo ukora, ntabwo wabikoze, wafashe inzira uragenda. Aho wageze wakuye iyihe nyungu? Ariko ubundi nuko aho uragiye hose urahashinze. Urahashinzwe ra wagira akakwirirwa unsakuriza. Nimba nanjye nari nagiye kureba iyo njya ngenzi wagiye nakubajije aho ugiye. Ibyo nakoze se nimba natari nshoboye koza biriya byombo urimo urambaza iki? Ntiwongere no kunsakuriza. Ubwo ni uko ubishoje. Nicyo gisubizo umpaye. Aho wari wagiye simashinzwe. Ubwo nshinzwe kukugaburira. Ushinzwe kungaburira Ko wariye ko wanyweye. Ariko kugenda ntukwiye kuvuga aho wagiye. Reka kuvuga ngo simushinzwe, ntago ndi mukuru wawe. Sinjye mukuru kuri wowe. Mu by'ukuri uretse tukumvikana byagutwara. Ntabwo nshoboye kumvikana nawe, si kumvikana nawe nimba tuvukana ntabwo ari wowe wambyaye ni mama wambyaye. Rero ntukigenze. None se.